ariko ubukungu bwa Kongo nge ntwara wowe kuki utabukoresha wowe nyirako ko mbona abantu bawe bakennye nk'abanjye hano cyangwa bari no hanyuma kuki utabikora kwanza ariko cyo kubeshya ngo interahamwe zaratashye kuko erega nyinshi zaratashye kuko ziri na hano bazaze ubwo tuzibereke izatashye nyinshi imyaka miremire kandi na UN arabizi bamwe nibo babacyuraga baba bazana n'abahoze mu ngabo za kera zafashije abajenosideri bakamara abantu icyaka bagera bikanahimba kaba ngo ariko urabizi mu Rwanda nta nubwo tuzi abapfuye n'abishe ntabwo baza hari ahantu usanga imvugo ari ukuvuga ngo ngo mwitonde ibintu bya genocide ababikorewe hari n'abandi bapfuye rwose hari ubwo ari uko iyo bikorwa n'abantu bafite imbaraga urabihorera ugakora ibyo ushoboye